Subscribe Great Brew YouTube JD YouTube channel. Red Blue JD. Wari umvaga ubyiteze cyane umvaga amahirwe ufite aruta y'abandi bagenzi bawe. Ntabwo navuga ngo yarutaga y'abagenzi banjye ariko buri wese y'umukobwa aje mu irushanwa ibyo byose bafite icyizere muri we. Iki cyizere rero nanjye nari ngifite numvaga ko bishoboka ko natwara iri kamba nanjye. Honorine ari we nsimbuye hari ibyo yakoze hari ibyo yagezeho ndetse na experience yakuyeyo yabashije kudusangiza numva ko nzagera ikirenge muke ndetse nkasumba ku byo yagezeho. Anastasie, mbere na mbere ngembanje kuguha congratulation kuba ubaye Miss Africa ugiye guhagarara igihugu cyacu muri Philippines, ariko mfite akabazo gato nshaka kukubaza kajyanye na Honorine aho yageze. Wumvise ko bikunze kuvuga cyane ko abakobwa b'abanyarwanda iyo bagiye muri Philippines guhagarara u Rwanda kuri icyo kintu bakunze guhura n'ikibazo cyo kubabwira ngo bambare bikini cyangwa ntibazambare. Wowe ibyo aribyo byose ushobora kuba icyo kintu warangije kugitekerezaho hakiri kare, kuko hari abakubanjirije wabonye izo mbogamizi utabyambaye biravugwa cyane mu bitangazamakuru ndetse n'ibindi bintu, wowe bizagenda ute? Ni irihe banga uzakoresha kugira ngo uce kuri rwa rwego bageraho ngaho bashobora kugera akavugira ngo mwambare bikini cyangwa nimuzambare, umwe akavuga ati mu muco nyarwanda ntago byemewe kuba wakambara bikini, undi akavuga ati mba nagiye mu kazi ntago mba nagiye kwerekana umuco direct w'igihugu nk'uko abandi bajya babivuga. Ura bivuga iki kuri icyo kintu? Bon, wenda nta byinshi ndi bukivugeho, ariko nkeka ko ku makuru naba mfite muri rya rushanwa nkeka ko bitari itegeko kwambara bikini, kandi biterwa n'umuco w'igihugu cyawe. Sinkeka ko u Rwanda ari rwo rwonyine ari rwo rufite abakobwa badashobora wenda kwambara bikini. Sinavuga wenda sinabivugaho byinshi, gusa nubaha umuco wacu, nubaha umuco nyarwanda. Nkeka ko rero wenda ibyo byabihagije kujya ubonye ko ari bimwe bizagufasha mu kubona amanota cyangwa se kuva kuri level imwe ujya ku yindi, wakora ikintu uzabihagarika uzabikora? Ndumva nta kintu nabivuga. Gufasha kubona amanota kibari kigutesha amanota uzafata uwe mwanzuro, kuko hariya cyane cyane bagiye guhagarara igihugu ariko buri no mu rwego nabyita nk'aho ari akazi bagiye no guhagarara igihugu nabyo babigenderaho, aba ari ikintu ugomba kugenderaho. Byagorana kutambuka utakoze kiriya kintu, byagorana birashoboka ariko byagorana. Uzahitamo iki? Kandi kugiye guhagarara igihugu kandi icyo igihugu cyacu gishaka ko ari uko watwara uriya mwanya? Nkeka ko barazambaye ariko burya hari ikirenzwaho, hari ikirenzaho kuri iyo bikini. Rero kuri njye numva ko nubaha umuco nyarwanda ntawe agakwiye kuwutesha agaciro, rero niyo mpamvu numva ko ntapfa kubikora. Simvuze ngo nabikora ariko sinapfa kubikora. Hagati na hagati yagira icyo usaba abanyarwanda kuri izi saha nk'umuntu uzaba agiye guhagarara igihugu cyacu cy'u Rwanda, gira icyo wabasaba? Icyo nabasaba ni ugukomeza amasengesho nk'uko basengeye, ari nacyo numva ko gitumye mbasha gutwarira iri kamba. Gukomeza kunsengera, gukomeza kudushyigikira ndetse no gukomeza kuduha ibitekerezo kugira ngo tuzabashe kubahagarara neza mu marushanwa makuru. Iyo abantu bari bagushyigikiye se turajya kumwera he cyangwa ntabwo ujya? Biterwa n'icyo umwareka. Yabasoda. Umuntu yakubaza utsindiye guhagarara u Rwanda muri Miss Asi usimbuye Honorine, nawe yari Miss Popularite, uri Miss Popularite, ibyo bintu urabihuza gute? Izo comment uraza kuzihuza gute? Byanze bikunze ziraza kubaho? Bon, nkeka ko kubwa Honorine navuga ko nta marushanwa yigeze abaho, we ni we wagiye ku giti cye nta marushanwa yigeze abaho, ariko uno munsi nta marushanwa yabayeho. Navuga ko twahatanye mpitwamo, numva wenda hari icyo narushije abandi bakobwa, ariko numva ko ni amahirwe kuba ari musimbuye nka Miss Popularite. Numva izina ryacu, iryo zina dufite, turi kurihesha agaciro cyane. Red Blue JD.